Yemwe Banyamurenge mwe, Banyamurenge kazi mwe, Murenge mwe, amabere yonkeje abana b'abahungu b'Abanyamurenge yarikumye, ibibero byabakikiye byarizinze. Abahungu b'Abanyamurenge mwe, muri hehe? Agahinda kabaye kenshi, agasuzuguro kageze ku musozo w'umutima. Twababyaye tuzi ko muzaturera, twababyaye tuzi ko muzodukuraho igisuzuguriro, twababyaye tuzi ko tutazokorwa ku matama muhari, ariko mubigize ubusa, mubihinduye ubusa. Munaniwe kumara ababyeyi banyu bababyaye agahinda, amabere yabonkeje yikumye. Inshuro zibaye nyinshi dusuzugurwa, inshuro zibaye nyinshi dukorwa ku matama, inshuro zibaye nyinshi twicwa urupfu rubi. Umwana w'Umunyamurenge karakubitwa agaterwa amabuye nk'imbwa. Dufite abahungu buzuye imisozi. Banyamurenge mwe, bahungu bacu mwe, imfura zacu, muri hehe? Bana bacu mwe, bagabo bacu mwe, muri he? Muri he mutabona ibitubaho? Gusenga ni byiza birababereye, gusirimba ni byiza birababereye, amakorari n'amaminisiteri ni meza birababereye, ariko mukabikora mu gihe cyabyo, igihe kitari icyabyo mukabanza mukabihagarika. Kuki mumanura ingunga zanyu? Kuki mumanura inanga zanyu ku bisebe bingana gutya? Kuki mucurangira hejuru y'ibi bisebe? Kuki mucurangira hejuru y'amacandwe ducirwa mu kanwa? Muri hehe bana bacu mwe? Muri hehe mudafite agahinda? Muri hehe? Muri hehe? Ababyeyi bababyaye, ababyeyi baraye ijoro babikanira, ababyeyi bagiye kugisa, amabere yabonkeje yarikumye. Muri he bana bacu? Mwadutabaye, mwadukuye igisuzuguriro, mwahojeje imitima abasore bacu beza mwe, mwamanitse izo nanga, igihe kazagera mukabona kuzimanura. Mwamanitse izo nanga, mwamanitse izo za minisiteri, igihe kikazagera mukazimanura, mukazicurangira muri gakondo, mukikuraho igisuzuguriro. Ese reka mbaze, twebwe ntituzi gutwika ba? Twebwe ntituzi gutera amabuye? Agahayo kabarangaga n'ishaka ryabaranga ryagiye hehe? Agahayo karangaga Abanyamurenge n'ishaka ryabarangaga ryagiye hehe? Nimumanike inanga. Iki nico gihe cyo kwikuraho agasuzuguro, iki nico gihe cyo kwibohora, iki nico gihe cyo kumara ababyeyi banyu agahinda. Abasaza ko baratemagurwa, abasore, umusirikare w'igihugu wakoreye igihugu inshuro zirenga 2, 3, 4, 5, 10. Bibaye nka cya gihe muri 96, kandi bari kuba bahamba mu myobo, bagatemagura, bakazabakurura ku mamodoka. Ubu ngubu kandi nico gihe tugezeho. Turababaye, tubuze uko tubigira. Dutanze pole ku Munyamurenge wese uri muri iyi si, dutanze pole ku muryango w'uyu muvandimwe, dutanze pole ku babyeyi babyaye, ariko abana bacu bakaba bananiwe kuturamira, bakaba bamanuye inanga igihe kitari ico kuzimanura, igihe bari kuzimanika bagakora bakikuraho igisuzuguriro, igihe cyazogera bakazimanura. Ntabwo tuzabona amahoro tukimanuye inanga igihe kitari icazo. Dufite abahungu benshi, basore beza b'Imurenge benshi bari kudukuraho aka gasuzuguro. Mayibobo ko zirasimbira ku musirikare w'igihugu. Nimumara muje aho ngaho muvuge ngo ni umubyeyi wanyu. Imana ibahe kubyumva cyane. Dufite abana buzuye amapurizo bazira uko baremwe ngo ni Abatutsi. Ababyeyi bari mu gukandagira muri gakondo yabo, aho iminyonyo yabo iri, gusura basaza babo ba se na ba nyina, bakurizwa indege bakajanwa Kinshasa. Umusirikare wacu ukorera igihugu ciwe. Kongo ni igihugu cyacu tudashobora gucakamwo ubwenegihugu, ni igihugu cyacu gituba tugisabamo ubwenegihugu cy'abasogokuru n'abasogokuruza. Umusirikare wakorera igihugu ciwe agatwikwa mayiwowo, utambaye n'urukweto, ngo ariko arakubita umuhungu w'Umunyamurenge kugeza aho bamwambika ipine. Kamizobe baramuriye tubibona. Uyu nawe bamukubise, batangiye gushiraho ipine ngo barye. Bahungu bacu mwe, Banyamurenge mwe, bahungu beza b'Imurenge mwe, muri hehe? Muri hehe mutabibona? Icyo duha natwe ababyeyi banyu tukagira amaso nk'ayanyu tutubibone, icyo duha ntitubone ibitubaho, kandi twarabyaye twarikaniriye nk'abandi babyeyi bose. Mwahagurutse mukavuga ngo nyina wundi nawe yabyaye umuhungu, mwatwitse namwe byibura mugatwika nka babiri batatu, natwe imitima ikaruhuka. Kuki twebwe tudatwika ngo twikure igisuzuguro? Kuki twebwe tudahora ba? Ese harya ngo ni ubukirisitu bwinshi tugira? Muze kunsobanurira. Ese harya ngo ni ugukunda iki cyane? Twebwe ntidufite abo twotwika batwegereye bari uruhande rwacu, nabo imitima yabo ikababara. Twebwe ntitwobarya ariko tukabatwika, natwe tugira umuriro. Icyo duha amaso yacu natwe ababyeyi banyu ntabone kiri mu kutubabaza, nuko twebwe turi mu kubona ariko mwebwe mutabona. Birababaje. Jewe kuva mbonye urukode ejo bundi, ejo nananiwe kuvuga, nananiwe kwandika, nananiwe no kwireba ngo nimare. Agahinda ni kenshi. Umugambi wacuzwe nk'Umututsi arimburwe, umwana w'Umututsi usa n'ubusa, ufite uburanga butagira ingano, ngo ariko arasimbirwaho n'amayibo bitambaye ikirembe. Ngo ariko arasimbirwaho n'amayibo bitambaye ikirato, n'amayibo bitambaye idafite n'umwenda umeshe, urushi rw'amayibobo. Gukora kubita umwana w'Umunyamurenge umusore bakamwambika ipini ngo bamutwike bamurye, mayibobo mayibobo idafite n'ikirato. Agayo kanyu kagiye mwabahungu mwe, ko twari tuzi ko turi mu kubyara intwari, uko twari tuzi ko twabyaye intwari. Ubutwari bwanyu bwagiye bana bacu mwe, ubutwari bw'Abatutsi bwagiye. Mwadutabaye, mwadukuyeho aka gasuzuguriro. Uko twari tuzi ko Abatutsi ku isi mugira ishaka, kandi muri abanyagahayo kenshi mudashobora gusuzugurwa na mayibobo, bikaba bigeze mayibobo udafite urukweto ngo karasimbira umwana w'Umututsi mu nda. Agayo kagiye, agayo kanyu kagiye heme. Muzonsobanurira iki kintu ndi mu kukibazaho, cyangwa amaso yanjye azabona uko abandi atazabona. Batutsi mwe, Batutsi kazi, Banyamurenge beza mwe, ntwari zacu muri he? Muri he ntwari mwe? Muri he we? Muri he mwadukuyeho aka gasuzuguriro? Ibisa byanyu twarayeho ijoro ry'ubusa. Kuki tutabyaye intwari? Kuko ubutwari bwanyu mwabwicayeho, kuko ubutwari bwanyu mwabuhambye, mwahamburiye ubwo butwari bwabarangaga n'ubumwe n'ishaka mwagiraga. Byibura mukazodutwikira nka babiri natwe tukaruhuka. Imana ikomeze imitima y'abantu bose bafite agahinda nk'ako mfite. Umuntu kugira agahinda ukabura uko ugira ntacyo bimaze. Birababaje, birababaje, birababaje kandi birababaje. Mwamanuye inanga igihe kitari icyazo. Iki ntabwo ari igihe cy'inanga. Dufite abahungu benshi buzuye ibihugu by'abazungu, biragatsindwa kwitwa impunzi mu gihugu cyacu baba badutwika. Dufite abahungu benshi buzuye ibihugu by'ibibanyi biri muri Afurika, n'abakobwa bagifite imbaraga zo kwiruka ku misozi. Ese kubera ko abahungu iyo bagenda abakobwa bagasigara? Mw'abakobwa mwe, niki gituma mudashobora kugenda ngo mutabare? Nimba twarabyaye abahungu badafite ishaka, kuko imwe abakobwa mwe mudashobora kuvuka ishaka, mudashobora kugira ishaka? Muri intwarikazi, mworwana, mworamira ababyeyi, mwotumara aka gahinda. Nimugende mufatikanye na basaza banyu abakeya bagifite ishaka, bagifite n'agahayo. Twari tuzi ko turangwa n'agahayo, ariko byahindutse ubusa. Ubu dusigaye turangwa no gukandagirwa mu ijosi, bakadushinja nk'inkoko.